Amen. Dushimiye Imana iki gitondo ndabasuhuje mu izina rya Yesu. Hallelujah. Imana ni nziza. Dufite iminota mike ariko turayikoresha. Turacyari ku rugamba, ni ngombwa duhumuke, turacyari mu ntambara ariko hari igihe. Hallelujah. Hari igihe intambara izarangira. Imana yacu ishimwe cyane. Reka tugiye muri icyo muri iyo icyo cyanditswe tugiye gishyana muri iyo teme dusoma vuba vuba, ntabwo ntinde rwose, ariko message numva murayakira. Ngira mu rwandiko rwa kabiri Pawulo yandikiye Abakorinto ibice 10. Amen. Duhere ku murongo turayitindaho, ntabwo tujya dutangira tutayivuze kugira ngo twumve turarwana n'iki, turarwana n'ibiki, intambara iteye ite. Abakorinto ba kabiri ibice 10 murongo wa gatanu, yemera ku wa gatatu. Yesu abaha umugisha. Murongo wa gatatu uravuga ngo nubwo tugenda dufite umubiri w'umuntu, ntiturwana mu buryo bw'abantu, kuko intwaro z'intambara yacu atari iz'abantu, ahubwo imbere y'Imana zigira imbaraga zo gusenya ibihome no gukubita hasi. Dukubita hasi impaka n'ikintu cyose cyishyiriye hejuru kurwanya kumenya Imana. Dufatamira ibitekerezwa mu mutima byose ngo tubigomorere Kristo. Haleluya. Dukubita hasi iki? Turwana n'iki? Turwana n'ikintu cyose cyishyiriye hejuru kurwanya kumenya Imana. Amen. Kurwanya kumenya Imana, kurwanya ubushake bw'Imana, kurwanya umugambi w'Imana. Haleluya. Kurwanya kumenya Imana. Iyo twahishurirwa Imana, kumenya Imana, kumenya guhishurirwa Imana no kumenya ngo ukishaka. Haleluya. Hari ijambo ry'imbwira ngo Imana yavuze rimwe mbyumva kabiri. Ni uguhishurirwa cyane ubushake bw'Imana. Rero turwana n'ikintu cyose cyishyiriye hejuru kurwanya umugambi w'Imana. Amen. Tujya turarwana, nahoze ntekereza iyo tuvuze intambara. Iyo mvuga intambara nzivuga nishimye. Nzivuga se kandi nzivuga zoroshye, nzivuga ariko zigira imbaraga nyinshi. Intwaro turwanisha izo ntambara ntabwo tuzirwanisha umujinya, ntizirwanisha kurakara, ahubwo tuzirwana turi fiere n'ama confidence menshi, kubera ko tuzi ko urugamba rwarangiye. Niyo mpamvu rero iyo mbyigisha numva ndi fiere. Haleluya. Kubera ko Imana yacu iduha strategi zo kurwana amayeri menshi n'amacenga menshi, kubera ko duhishurirwa kumenya Imana. Intambara ziva he rero? Icyo Satani turarwana nande kwanza? Turarwana na Satani, ndagira vuba vuba. Turarwana n'umwanzi. Umwanzi kuki turwana nawe? Ararwanya ikintu cyose cyaremwe n'Imana. Kero kirumvikana? Ikintu cyose kiri mu bushake bw'Imana, Satani arakirwanya. Ikintu cyose cyiza, umugisha wose mwiza uhabwa n'Imana, Satani arawurwanya. Kubera iki? Yagize umujinya mwinshi, niko ijambo ry'Imana ritubwira ngo tubonye ishyano. Ngo kubera amanukanye umujinya ukomeye. Haleluya. Ariko ese uvuga ngo nimuhumure nanesheje isi. Kuko azanye umujinya mwinshi wo gukurwa mu cyubahiro cy'ijuru, azanye umujinya arashaka kunconshomera ngo akure abantu muri ubwo bwiza n'icyo cyubahiro. Rero akora ibishoboka byose akarwanya ikintu cyose cy'Imana. Narwanya ikintu cyose cyiza cy'Imana, ararwanya abantu b'Imana. Narwanya abantu b'Imana, ararwanya icy'Imana ishaka ku bantu b'Imana. Haleluya. Naho honyine dufite intambara. Satani ararwanya kumenya umugambi. Tuje turemwe, twaje mu mugambi w'Imana. Umugambi w'Imana ni mission Imana yaduhaye. Haleluya. Satani ashaka rero ikintu cyose gishoboka kugira ngo arwanye mission yawe iburizwemo. Kubera ko nitugera mu ijuru nta kindi tuzabazwa. Tuzabazwa icyo twatumwe. Haleluya. Nicyo tuzahererwa amakamba. Icyo rero ni umuhamagaro. Icyo ni ubutumwa bwiza. Icyo ni cyo kintu cyiza. Umuhamagaro ndawigisha ne ko byafata amasaha menshi. Imana itureba, iturebera mu muhamagaro. Ntabwo iturebera mu burebure no mu bwiza no mu bunini, iturebera mu cyo yadutumye. Haleluya. Irebye Chantal, nicyo gituma iduha amazina mashya. Iyo twayimenye iduha andi mazina. Indeba muhamagaro w'ubushumba. Nariko kurebera
umuhamagara uvuga butumwa niyo mazi n'Imana izi. Hallelujah. Icyo rero cy'umwanzi arwana, ararwana n'icyo kintu kiri indani. Impamvu ndiho mvuga umuhamagaro cyangwa kurwanya, tugiye kwiga ikintu kitwa ubushake bw'Imana. Ni intwaro mbabariro yumve mu minota mike tugiye kwigisha, ni intwaro ikomeye Yesu yahagazemo abasha gutsinda urugamba gukora ubushake bw'Imana. Avuye mu ijuru yaje nta kintu kimurangaza, yahoraga areba mu ijuru akabanza kubaza Imana, arwana no guhagara muri misiyo ye no muri pozisiyo ye. Ibyo bimuha kunesha urugamba, avuga ati nubwo mwanyita dayimoni, nubwo mutanyemeye ko ndi Imana, ariko ibyo byose ntacyo bimbwiye. Ikigize icyo kimbwiye ni iki? Imana yantumye. Haleluya. Kuko icyo ni inyuzuza nkagikora mu gihe cyanjye, nzahabwa ikamba, nzahabwa amashyi. Rero yarwanaga nuko nta mwanya atakaza. Haleluya. Ntiyamennye amavuta, ntiyatakaje igihe cye, yarwanye no gukora ubushake bw'Imana, guhagarara kuri uwo musozi gusa bimuhesha gutsinda intambara. Intwaro yo gukora ubushake bw'Imana. Reka dusome muri Luka. Amina. Muri Luka ibice 22, umurongo 39, 22, ushobora kumbaza utari kuyora intwaro ko tutayibonye muri za zindi zo mu Efeso. Haleluya. Ariko zikubiyemo, iyo ukora ubushake bw'Imana, iyo uhagaze mu bushake bw'Imana uri mu kuri, iyo uhagaze mu bushake bw'Imana ufite kwizera, iyo uhagaze mu bushake bw'Imana ufite intwaro y'amasengesho, ni haleluya. Ibyo byose udahagaze mu bushake bw'Imana ntiwabigira. 39, twagezeyo. Reka dusome titi iravuga ngo Yesu asengana umubabaro. 39, aravuga ngo arasohoka ajya ku musozi wa Elayon nk'uko yari amenyereye, abigishwa be baramukurikira. Agezeyo arababwira ati nimusenge kugira ngo mutajya mu moshya. Atandukana nabo atandukana umwanya ureshya n'ahaterwa ibuye. Arapfukama arasenga ati data nubishaka undenze iki gikombe, ariko bye kuba uko nshaka ahubwo bibe uko ushaka. Marayika avuye mu ijuru aramubonekera amwongerera imbaraga. Haleluya. Kuko yarababaye bikabije asenga cyane, n'ibyuya bye byari bimeze nk'ibitonyanga by'amaraso bitonyanga hasi. Amaze gusenga arahaguruka ajya ku bigishwa be asanga basinzijwe n'agahinda. Arabasubiza ati ikibasinzirije ni iki? Nimubyuke musenge kugira ngo mutajya mu moshya. Haleluya. Imana yacu ishimwe cyane. Nituvuga intwaro, nituvuga intambara, ariko tuvuga n'ubutsinzi. Ntabwo byaryoha byarangira intambara, ariko tuvuga ubutsinzi. Nta yindi nzira, nkunda ijambo rivuga ngo Yesu ni ukuri, ni inzira, ni ubugingo. Nta kindi, nta handi twabona icyitegerezo cyangwa inzira ducamo tutarebye muri Kristo Yesu. Rwari urugamba rero rwa nyuma rushyushye. Niba yaragerageje kivuka, Herode akavuga ati akakoresha amayeri yo kugira ngo amwice ntabishobore. Niba yaragerageje no kutemerwa, haleluya. Niba yaragerageje n'inzara n'ibindi byamugerageje, ariko aha turi ku rugamba rwa finale rwari rushyushye. Nta handi batubwira Eliza Mariya ameze atya. Agera ahantu aravuga ati bya bindi nabonye mva mu ijuru noneho bigiye gusohora. Urugamba rukomeye rwo kwicwa nabi, rwo kwicwa ari Imana, n'agasuzugwa gakomeye, n'ibitutsi, n'amabuye, no mbese aravuga ati noneho ni kuri finale nagezeyo. Asanga yarwanye no gukora ubushake bw'Imana. Haleluya. Ariko noneho ageze ahantu, yageze kuri finale nyine. Ngo arangije agira agahinda kenshi, arabyumva, arira amasengesho avuga ati iki kintu hari senze amasengesho ntigeze gusenga ya Mariya n'agahinda, iki kintu cyavaho. Ariko umva ukuntu yari Imana,
umva imbaraga zo gusenga. Hallelujah. Mwakimara kuvuga ati Imana iki gikombe kindenge, asa n'ukangutse, aravuga atari ku bushake bwawe. Yibuka ko kwemera ubushake bw'Imana ari intwari imutsindishiriza urugamba rukomeye rutyo. Aravuga ati iyi ntwaro ninyihagararamo nkayifata, nicyo cyonyine, niyo ntwaro ya nyuma iri buntsindishiriza urugamba rumeze gutyo. Nta handi yigeze ahura n'urugamba rusa rutyo, ariko nta n'ahandi yigeze. Haleluya. Yasaga n'ugiye gutsindwa kandi ari Imana. Yasaga n'ugiye kuneshwa. Wari wagera ku rugamba rushyushye rukomeye udafite solution, udafite naho rucikira, udafite icyo warukoraho. Haleluya. Ariko aravuga ati ubushake bwawe. Ngo akimara kubivuga, umva rero ukuntu iyo ntwari ikora. Akimara kwemera ubushake bw'Imana. Haleluya. Data nubishaka 42. Data nubishaka undenze iki gikombe, ariko bizeye kuba uko nshaka, ahubwo bibe uko ushaka. 43. Akimara kuvuga atyo, marayika, haleluya, uvuye mu ijuru aramubonekera amwongerera imbaraga. Haleluya. Niki cyamanuye marayika? Marayika yamanuwe n'ikintu gikomeye cyo kwemera ubushake bw'Imana. Iyo twemeye ubushake bw'Imana tuvuze ngo twebwe nta mbaraga tugifite, ariko dukeneye imbaraga z'ijuru. Ako kanya uvuze ngo ndemeye ubushake bw'Imana, hari ubuntu n'imbaraga bimanuka, haleluya, bikagucisha muri urwo ruganda rukomeye, rukagucisha muri iyo ntambara utakwicishamo. Hari ikintu gituma marayika yintervena, izo mbaraga, haleluya, izo mbaraga zimanukiye kumara Yesu, za zindi yari acitse intege amaze kwakira izo mbaraga zivuye mu ijuru, izo mbaraga zimucisha mu rupfu. Ntabwo yaruciye ku ruhande, ntabwo ari imbaraga zamwirukanyije ngo rukwepe, ni imbaraga zamunyujijemo. Haleluya. Hari intambara tudakwepa, hari intambara tuduca ku ruhande. Nubwo twaba mu mavuta ameze ati hari iza ije, haleluya, kugira ngo wemere uyinyuremo. Ndabwira abantu bakuru mu mwuka, ndabwira abantu basenze batakigundiriye ikintu icyo ari cyo cyose, ndabwira abantu bapfuye bavuga ngo ntegeka Yesu icyo ushaka, ndabwira abantu batakivuga ngo ngende marangamutima nibishaka nibindwanira, abantu birekuriye Kristo. Amen. Imbaraga ziramanuka. Izi mbaraga nizo tukeneye, ariko ziza ryari? Mana mpa imbaraga zo kunesha, mpa imbaraga. Imbaraga zimeze zite? Ukirwana no kwifuza kwawe, hari ikintu kigundiriye. Haleluya. Izo mbaraga ntizijye zimanuka iyo utaremera ubushake bw'Imana. Ubwo buntu bwo kunesha urwo rugamba ntibujye bumanuka iyo utarirekura ngo worohe, uvuga uti ngenze uko ushaka. Kiro kirumvikana? Intwaro yo kwemera ubushake bw'Imana. Nasubiye inyuma ndibuka ubuntu bwinshi nahozemo abantu, kandi ntabwo bintera isoni kubivuga buri munsi, kuko nabonye imbaraga z'Imana. Haleluya. Ijambo ry'Imana yambwiye ngo nimugire isoni zo kumpamya nanjye nza imbere y'abantu, nanjye nzagira isoni zo kubahamya imbere ya Data. Rero ibyo Yesu yankoreye ntabwo njye ntinye kubihamya, n'ibya Joseline yavugaga. Mbabwira ubuhamya bukomeye, nabonye imbaraga z'Imana ariko ziranyigisha buri munsi ndiga. Haleluya. Mbona imbaraga zikomeye marayika ajya amanura zigacisha umuntu mu kintu utakwinyuzamo, abantu bagasigara batangaye, nawe ugasigara wumiwe. Mbabwira ubu, hari abo twari kumwe cyangwa wumvise amakuru, mbabwira ubuhamya bwanjye ndi mu Buhinde mfusha umwana, ntabwo nzaceceka kuvuga ko nabwakiriyemo imbaraga z'Imana. Nabonye marayika amanura imbaraga zigucisha mu rupfu. Haleluya. Maze gusenga amasengesho ashoboka n'adashoboka, iki cyanditswe niho nagihawe, nahoze mbyibuka. Nda hantu muri dry, umwana yaramaze kujya muri sale dope, bagiye kumubaga mbona arandeba bamutwara, yari umwana muto w'amezi 8. Hanyuma ndamubona ndeba, urumva umwana bakuzi cyane, ndamubona muri koridoro bamutwaye, ariko ntabwo natekereza ko yancika ngo apfe. Hanyuma njya gusenga rero ndavuga ko yinjiye, nahinge amasengesho ntigeze nsenga, kandi numvaga nzi gusenga. Hari ukuntu tugenda tugwamo gakeye tukagenda kubera ibintu byinshi, ariko hari igihe tuba dusenga amasengesho nawe urayazi,
ndagenda rundi herera ahantu yari ibitaro binini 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 udashobora kugenda ngo urangize yo hoteli nari ndimo ari mu byo bitaro nyine mfata amasengesho ya dry ndavuga ngo nta muntu ndivugane nawe rwose ndi nginga ntabaza kubaza n'ibikinda basezerana ndavuga itari iminsi itatu nzasohokamo ari kumwana wanjye avuye muri salle d'operation ntabwo nari nzi ko ari iminsi itatu numvaga niba ari icumi nzayikora numva ari makumyabiri nzayikora ariko ninjiramo senga ari amasengesho ngeze ku munsi wa gatatu amen ntabwo nari nemerewe kujya kumureba batampamagaye ntabwo nari kumumenya yari salle iteye ubwoba ntabwo wamenya kubera amashini n'abana bari aho ntiwamumenya kereka aho gutwaye nyine bakakugeza ndashaka kugusabira imbaraga zigucisha mu kintu utakwicishamo ntabwo ibintu byose wabikwepa haleluya ni intwaro ikomeye nk'uko imana yampishuriye ndasenga n'amasengesho ngeze ku munsi wa gatatu numva ndababaye ku buryo sinawe wabibona ndavuga ndababaye nkagendeba igitonyanga cy'amarira gikomeye kivuye ahantu hakomeye nkagendeba kuko nanjye ntariza amaraso nka Yesu hanyuma ijwi riramanuka neza numva nk'umuntu uhagaze hano hazi iki cyanditswe mvuga vuba ndavuga ngo ubushake bwawe mwami Yesu aba ariko wowe nta minota icumi yashize baza kunkomanga mama tunga ndavuga nk'umwana wanjye arabohotse arakize kubera ko amasengesho numvaga afite imbaraga barambwira ngo birarangiye barantwara ndavuga ntoya ntabwo byarangira gute se n'amasengesho nasenze ntabwo tuha iminota yo kumucomora bamutware amen mwagize agahinda se mwakira imbaraga nicyo ushaka kubabwira imbaraga nanjye nakira icyo gihe ibi mvuze kenshi ariko hari impamvu y'umwuka wera w'imana sinzi uwo ndiho mbwira uca mu kintu wakwepaga warwanaga washakishaga inzira ariko emera ugicemo hari icyiza cyo gusaba kunyuramo ariko si wowe unyuramo uranyuranamo na kirisito n'imbaraga z'ijuru zamanutse hanyuma ngezeyo numva ko ariryo ajwi ryambwiye ngo nemere ubushake bw'imana nkimara kuryumva no kuryibuka indirimbo ziraza mpagara imbere indirimbo ziraza ndaramya imana bampa umwanya ndaramya ndahimbaza batuduhaye uruhushya turagenda tujya muri morgue baturaduha umwanya se tumutwike babatwike mwenyine ariko ntabwo nabatutse ndakijijwe mpabwa imbaraga guhera uwo munota mpabwa imbaraga zo gushyigikira abana benshi batari bafite abantu babafasha mpabwa imbaraga z'umwuka wera mpabwa imbaraga zo guhishurirwa ibintu by'abantu batandukanye mpabwa amavuta ndamanuka nza kuri aeroport hashira iminsi haleluya umwana we natakaye mu nzira nongere bitangire indege yamuzanye aramujugunya ahantu munsi wo gushyingura ejo bati noneho yabuze ejo yabuze ariko iyi mbwa yivugira iki hari imana haleluya ngeze ino imana yambwiye ngo ugiye gukoresha igiterane atarapfa imana yambwiye ngo nkwambitse ngo uhaye andi mavuta ngo uhaye ikamba ndakumenyekanishije ariko zari imbaraga imana izamanura mu rupfu rw'umwana mpabwa imbaraga zo kubwiriza ubutumwa abantu barakizwa nizo mbaraga zimpagaritse hano kubivuga ntarira ntafite agahinda ndashaka kukubwira iki hari intambara nyinshi twarwanye turahunga abandi zirashaka iki zirashaka kurekura haleluya ikintu wari ufashe cy'ubushake bw'imana zirashaka kumva aho imana yari iguhagaritse ishaka gukora nawe by'ubutwari ariko iyo umenye ubushake bw'imana uravuga uti zakubita zamenagura ariko namenye neza ko aho mpagaze ari mu bushake bw'imana haleluya none mwami ndakwemereye ndahagaze icyo gihe hamanuka imbaraga n'ubuntu bwinshi bukurwanirira intambara icyo gihe irangira mu buryo udashobora gutekereza intambara iroroha haleluya nshobora kuba mbabwira ibintu mutari mutegereje muri iyi teme ariko ndashaka ko dukura Yesu amenya ko urupfu yari imana yari guhagarara akavuga ati urupfu ruce hariya abashaka kumwica yarahagararaga ubundi bakagwa ariko aremera kubera iki izi mbaraga z'amasengesho yasengaga zamugeje ku rwego atakitekerezaho urwego yapfuye haleluya iyo twizeye kirisito tuba twarapfuye usigara uvuga uti nta nyungu zanjye niko Pawulo yavuze ibyari inyungu zanjye nibyo nabwiraga pasita uzi guhagarara urangije amashuri abantu bagutegejemo ikintu cy'igitangaza ugiye kuba nka depite ukavuga uti ndakwemereye ushake nkoresha hari igihe dutegereza ko abo dukije babyumva cyangwa abo tuvukana cyangwa abo tubana nabo ariko hari igihe ubushake bw'imana batazabwumva
bazagumva umaze kwakira insinzi bavuga ati disi ni imana. Amina. Ibi ndabyirata. Nibukije pasta nimba nkubwire urabyibuka nicaye hariya umbwira ngo hari igihe abantu bazaza kukubaza ngo abantu bahagara mu bushake bw'imana bate. Ndavuga ubushake bw'imana simvuga ubushake bw'amarangamutima yawe. Ndumva navuze induru larira kubera ko hari ibintu umuntu ahagararamo. Haleluya. Hari igihe dutinya kubyinjiramo tugatinya kwinjira mu hamagaro tugatangira kwinjira mu by'imana tubwira. Haleluya. Impamvu bitinye ni uko azo uzabyicishamo uzi ko ari wowe uzabinyuramo ariko iyo tuvuze ngo Kristo uzabibanamo nanjye urahagarara agasigara akora uko niko bameshake. Muzi ukuntu nyafashwa nimubona nkubita hano nimubona nkubita cyane hari amavuta aba numva hari ibintu mba numva banza amavuta aba hano banza uzi muri Samusoni imbaraga zabaga ahantu mu musatsi nanjye banza zibaha we zibaha. Bameshake baravuga ati guca mu muriro ntabwo imbaraga z'imana twamenye zabasha kudukuramo ariko nubwo zitazikuramo turanyuramo kubera ko twe twenyine twinyuzamo tunyuranamo n'imbaraga z'ijuru zimanuka zikadutwikira. Amen. Mariya arabibaza mariya nyina wa Yesu aravuga ati ntwaye ikinyendaro mu bwoko bw'iwacu turicwa duterwa amabuye ndaca he marayika ati humura ariko kutari wowe ndi bugutwikire hari imbaraga z'umwuka wera ziri buze zikagutwikira nta n'uzakubona nta n'uzabyitaho nta n'uzabivuga ngiye kugutwikiriza imbaraga z'umwuka wera. Haleluya. Nyuma bazamenya ko ugiye kubyara umukiza hanyuma bamuhimbaze hari agakiza kavuka hari ubuhamya buvuka iyo twemeye guhagarara mu bushake bw'Imana. Mwakuze mu mwuka muraza kwemera hari ibyo muza kwemerera guma mu ntambara tuzatabaruka. Urakina wowe uzatabaruka ute utatabaye abantu bashaka gutabaruka n'abantu batabaye ariko bigeze kuri Gideon ndabikunda Gideon Imana imuhamagaye ngo natabare yambwiye ati ariko abo bantu ni benshi gabanya ageze ku mwari wa nyuma atari kubaza kunywesha ibintu bajabagura abo nabo bashyire ku ruhande. Iyi ntambara irashaka disipuline irashaka abantu bumvira abandi pasta nari nateguye ibyanditswe bibemeza bibabwira none muzi umwanya bibabwira ubushake bw'Imana aremerera Imana aremera ati kugira ngo batazirata amaboko yabo abajabagura icyo bisobanura ngo kujabagura umuntu urujabagura n'amazi Imana yashaka kuvuga iki abantu babivanga batitaye ku bandi basigaye inyuma batitaye gusangira n'abandi ariko iyo udahuze ko hari n'undi uri bunywe unywa neza ariko hari abantu barwana intambara bikunda bireba bonyine. Abo barasigara hari urugamba tugiye kurwana nk'itorero ko kubohoza abantu b'Imana ariko harabanza harwane bamwe abandi basigaye gato babanze barebe uko abandi barwana abandi babasigaye gato babanze abandi basigaye gato hanyuma haleluya babanze bamenye uko rurwanywa ntabwo bahamagarirwa rimwe ngo bagende bose. Ijambo ry'Imana ryaravuze ngo mubanze mushake ubwami bw'Imana no gukiranuka haleluya ngo ibindi byose muzabyongererwa. Hanyuma Yesu ariho yigisha intumwa ngo gusenga avuga ati twigishe gusenga avuga ati ubwami bwawe n'ubuzi ibyo ushaka bibe mu isi nk'uko biba mu ijuru tukabiririmba tukabisubiramo wagira amasengesho Mana uyu mugabo niwe nshaka mwami nutamumpa ndapfa niririririri Imana se wamenye ko ari bwo bushake bw'Imana. Haleluya. Mana nutama amavuta ya pasta ngo mpagare ugatuti yewe amavuta ba pasta uzi ko ari kimana guhamagariye ubushake bw'Imana ariko iyo tubwemereye Yesu akabikora nyuma yabyo hari insinzi intambara irarangira
twakira amakamba n'umunezero kubera ko hari aho twahagaze tuvuga ngo nubwo byaba igisuzuguriro nubwo byaba abantu batabyumva ariko nemeye ubushake bwawe Yesu nijoro nibutse nahoze nibuka turashoje kandi apose arabanza aririmbe ntimutahe nayo ni intwaro sibyo nabo amavuta yagiye wabaha nabo bakundirimba uwo wabahe abahe amavuta yabahe imbaraga zawe zibahe aho nutahamenya umwanzi araza kuhiba utsindwa kubera kutahamenya ngiye wama mu munezero nayo babwiye mu gitondo amavuta yanjye aho munezero iyo umwanzi atangiye kuzana ibintu byiza kwishima ndabimenya ko ari anashaka kunkura ibintu by'inkamura n'imico y'ahantu n'abantu bateye gutya bamuze guseka no kwishima no kwizunguza ntabwo nabemerera mu mbohori mwandekuye niko ibyo ushaka nimutandekura ntabwo amanuka amen nibutse ndaseka ndi genye ndiho nsenga nibuka rero manuka munsi nagiye kubwiriza byumba nagiye njye kumara iminsi itatu noneho narumvaga ari itorero ngira ngo mugabo twari turi kumwe numvaga ari itorero nyine nka pasiteri ugiye twafunze amavarizi ngiye kubona mbona tumanutse ahantu itorero ryabo ndamanuka mugabo afata hano birunge afata hariya ndavuga sinzi kugenda sinzi na barafata nk'abaterura nyine ikimuga ariko manuka avuga ngo ubushake bwawe mwami twemeye gupfa twemeye no kunyura mu bindi bintu twemeye ariko n'ubushake bwawe dukurikiye uducishe ushaka haleluya niba ari ugukuramo inkweto nigeze gusengana n'umuntambwe ati rero madamu witoze guca bugufi ntangire kwihana ubwibone atuye si ibyo navuze gukuramo inkweto ndende ukambara izo hasi kubera ko ugiye kuvugira imana ndabimenya ngezaho haleluya byasaba gukuramo inkweto ukambara ikambiri ukamanuka kugira ngo ubashe kugenda kubera ko twemere ubushake bw'imana n'ibyo tudakunda n'ibyo tutemera twarabyemeye ko tworoheye umwuka wera twaretse kwikakaza no kwikomeza haleluya n'ahadasaba kugenda imodoka tuzahagenda ko mundeba mwakome amashyi murandemye kubera ko hari ubushake bw'imana ariko ubwo reka nkubwire Yesu ageze ahantu arushye cyane haleluya arushye ashonje intumwe ziramubaza ati ariko wariye waruhutse batangiye kumuha keya toya ati muzi ko ibyo muri mushaka guhungira aribyo byanezeza ariko dore ikinezeza ni ugukora ubushake bwa data gukora ubushake bw'imana bitanga umunezero umwanzi icyo ashaka ashaka umunezero n'umudendezo haleluya kandi icyo gihe uri mu ipfunwe iyo uremerewe akenshi haleluya iyo wabuze umunezero satani niho yinjirira iyo dufite umunezero nibwo turirimba uri kwa Paul na Sila bari barageze ahantu hakomeye bemeye ubushake bw'imana ntibatinya za prison bazijyamo ubuntu bw'imana bwinshi buramanukira bahabwa indirimbo hama baratsinda iminyururu ivaho nimuhaguruke dushimire imana muhagarare mu bushake bw'imana mukore icyo imana ishaka haleluya hanyuma murebe intambara zimwe ziri bwibwirize zikaca ku ruhande kubera ko duhagaze ku musozi waho imana ishaka imana ibahe umugisha